Wikaze ndetse nagusuhuza mwifuriza umunsi mwiza kuri itariki 30 z'ukwezi ku gushyingo gushyingura ku buzima mwaka ni 2023. Turimo turasoza rero mwibutsa ko uyu mwaka nabwo hazaba amatora muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku itariki 20 z'ukwezi ku Kuboza. Iki nakubwiye cyo nuko mu gihe amatora arimo ategurwa akomeje kugenda avugwa byinshi, by'umwihariko tutanibagiwe ko muri kino gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hakomeje no kuba imirwano ndetse n'intambara ikaze cyane irimo irahuza umutwe M23 ndetse n'igisirikare cya Leta ya Kongo Fardc. Leta ya Kongo ikomeje kugenda irwana na umutwe M23 ndetse binagaragara ko Leta ya Kongo ndetse n'igisirikare cyayo bamaze gusa nk'abananirwa cyangwa se banatsindwa n'intambara bahanganyemo n'umutwe wa M23 rero ikomeje kugenda ikora ibitangaza ndetse inatabara ubuzima bwa benshi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko abaturage bavuga barimo gukinirwa ndetse n'abakobwa b'Abatutsi bakomeje kugenda bicwa n'umutwe FDL ufatanyije n'igisirikare cya Leta ya Kongo Fardc, dore ko bakomeje kugenda babikora bigize nkana ndetse bakanica abantu birengagije ko ari abakongomani ahubwo bakabita abandi mu bindi bihugu. Ikinzanye rero nje kubwira kuby'itangazo rikomeye rukukoma ryanditswe cyangwa se risohowe n'umutwe wa M23 kino gitondo. Ni itangazo ya M23 ishyize hanze ndetse inagaragaje ko rishobora kuba rigaragaza byinshi cyane by'iyo M23 irimo irateganya gukora muri iyi minsi. Mbere gato kamwibutse ko ku munsi w'ejo M23 yabanje gufata kirori rwe nyuma y'uko yari yarwanye bikomeye cyane n'ingabo za Leta ya Kongo Fardc n'abafatanyabikorwa bazo. Rero byaje kugenda bigaragara ko ingabo za Fardc nyuma y'uko zabashije guhangana na nyuma y'uko zemewe guhangana n'umutwe M23 ndetse ukazisubiza inyuma bikomeye, byaje gutuma zino ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Fardc zigenda cyangwa se zigira inama yo kurasa kuri M23 zikoresheje amabomba aremereye cyane, byanatumye hagira abaturage benshi cyane babigiriramo cyangwa se babyangirikiramo, dore ko Leta ya Kongo Fardc ikomeje gukoresha intwaro ziremereye ikarasa ubuhumyi ku baturage nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa n'abavugizi ndetse n'abayobozi ba Leta ya Kongo umutwe wa M23. Rero tubinyujije kuri majoro w'ingoma tubikesha yavuze ko Leta ya Kongo nyuma y'uko ikomeje kubona ko ibitari kuyihira ibyo yifuje ko ari M23 ifatanyije n'abacancuro FDL bazarenda parekurano durunana, Leta ya Kongo ikomeje kugenda ikoresha cyangwa se irasa ubuhumyi mu baturage, dore ko byanagaragaye ko Leta ya Kongo cyangwa se igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntako kitagize mu kibireho ko cyatsinsura umutwe M23, nyamara biranga biranirana ahubwo bishobora bituma umutwe M23 ukomeza kugenda urushaho kugira imbaraga zisumbuyeho uko wahoze mu bijyanye no guhangana na Leta ya Kongo. Bityo rero M23 isohoye itangazo rinyuje ku rubuga rwayo rwa Twitter maze igira iti: rero ni kenshi cyane twihanganye cyangwa se twirengagije ibidukorerwa, ni kenshi cyane abaturage cyangwa se binyuze ku buyobozi M23 ivuga ko ni kenshi cyangwa se bagiye bihanganira ibinyoma bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bagiye bihanganira amabi ndetse n'ibyaha bya Leta ya Kongo, bagiye bihanganira guhemukirwa ndetse no guhohoterwa kw'abaturage, ariko ngo ubu ngubu ntabwo bigishoboka. Noneho ubuyobozi wa M23 butangaza ko noneho bwiteguye intambara ikarishye kurusha iyabaye cyangwa se ngo haba aribwo intambara itangiye isasa. Noneho M23 yo ikaba irimo iragaragara muri itangazo ibikubiyemo nubwo tuzi gusome byose, gusa bimwe by'ingenzi turi babwireho ni uko Leta Kongo igiye kuba yahura n'akaga gakomeye cyane ngo ndetse ikaba igiye no gufatirwa bimwe mu myanzuro ikarishye. Leta ya Kongo hari ibice byinshi ishobora kuba igiye gutakaza bitewe n'uburyo rino tangazo rya M23 barimo riragaragaza cyangwa se n'uburyo M23 yakomeje kugenda ibigaragaza. M23 ni umutwe witwara gisirikare ariko wabitewe n'uko hari ibitarumvikanwe hagati y'abavuga urundi rw'ikinyarwanda ndetse na Leta ya Kongo FARDC ikomeza kugenda igaragaza ko abangaba bavuga urundi rw'ikinyarwanda atari abakongomani ahubwo ngo ari abanyarwanda bahungiye mu gihugu cya Kongo, bityo bakanga gusubira iwabo mu Rwanda ahubwo ngo bakaba bashaka gufata ubutaka mu gihugu cy'u Rwanda. Nyamara ibi ngibi bivuga yirengagije ko hari umutwe wa FDL wasize ko jenoside mu gihugu cy'u Rwanda magingo n'aya ukaba ukomeje kugenda ukora ibikorwa sizo ukoze mu Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho ukomeje kugenda wangiza ndetse ukanica abaturage benshi ukanabangiriza ibyabo n'imitungo yabo ugatwikwa imwe muri bo, yemwe na bamwe muri bo bagatwikwa bakanaribwa na wazarendo. Rero M23 ngo ntabwo igifite umwanya wo kwihanganira umuntu uwo ari we wese cyangwa se uzahirahira n'uzaturuka aho ariho hose akomeje kugenda ahungabanya umutekano w'abaturage cyangwa se yangiza ibyabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nk'uko rero M23 ikomeza kugenda ibigaragaza rino tangazo ngo rirareba by'umwihariko ubuyobozi bwa Kongo kujyanye na Minisiteri y'Ingabo bukanareba abategura cyangwa se na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora, mu gihe rero bizagaragara ko nta matora azaba mu gice cya Kivu y'Amajyaruguru ndetse no mu Majyepfo bizashoboka ko M23 aho hose izahita yiyemeza kuhagenzura. Rero mu gihe kandi
kandi bitagaragajwe ko hakomeza leta ko ikoze kugenda ubufasha abakuwe mu byabo n'intambara y'23 n'isike cy'eta Kongo ngo M23 izabashakira ubufasha bityo b'abaturage bayo rero mu gihe leta ya Kongo itemeye ifite itazemera kumva imyanzuro itazemeza cyangwa se itazakurikirana ibyavuye mu matora mu myanzuro cyangwa itazagenda ku myanzuro yavuye mu nama yabahuje M23 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka 2019 ngo bizarangira M23 yo ibwayo yisishinga republika cyangwa se Kivu Republika ubwo n'ikivu y'epfo niyo rwubihuriweho mu gihe leta ya Kongo itumvise neza cyangwa se ngo iha agaciro abavuga mu kinyarwanda b'abakongomani M23 nayo izashinga igihugu cyayo nta mpamvu yo kukibuza yo kuyibuza gushinga republika yayo cyangwa se igihugu cyabo cyunze ubumwe kandi ngo kirinda ivangura iryo ari ryose ryaba rishingiye ku moko cyangwa se no ku yandi macakubiri ari yose aho yaturuka hose hagiye havugwa byinshi kuri mutwe M23 ndetse leta ya Kongo yo ntiyemere ko ari umutwe w'inyeshyamba z'abakongomani ubu ukagenda ivuga ko ngo yaba ari inyeshyamba cyangwa se yaba ari abasirikare ba RDF ngo bambutse bakava mu gihugu cy'u Rwanda bakaza mu gutera Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero leta ya Kongo ntishinje u Rwanda gusa ahubwo ishinja na Uganda muri wo kugira ngo ihunge ibibazo nk'uko abasesenguzi basesengura ibya politiki babibona bavuga ko M23 ari igisirikare cyangwa se ari umutwe wa gisirikare w'inyeshyamba z'abakongo w'abakongomani bavuye n'ubundi muri FARDC mu rwego rwo kugira ngo bajye kurwanira bene wabo bavuga mu kinyarwanda ndetse n'abandi bose bakomeje guhohoterwa no kubangamirwa n'imiyoborere mibi ya Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Ibi rero byagiye binagaragaza ko leta ya Kongo itagize ibyikora ngo hakiri kare M23 ibanze yumvikane nayo ngo bizayigora kugarura amahoro muri Kongo dore ko M23 ari umwe mu mitwe yitwaje intwaro ngisa nk'aho itandukanye n'iyindi itandukanye n'indi gute rero M23 ifite uburyo iyoburuwemo ifite discipline iri kuri rwo hejuru nk'uko bigenda bitangazwa M23 ifite uburyo igenda igaragaza imikorere yayo itandukanye n'iyahandi cyangwa se n'iyabandi M23 genda igaragaza uburyo ki ifite purpose cyangwa se gahunda inagenderaho ndetse n'intego mu buryo bwo kurwana M23 mu kurugamba igaragaza discipline mu rwego rwo hejuru niyo mpamvu usanga FARDC biyigura M23 yahanye itandukanye na FARDC kubera ko ibikora ni imitwe itwaje intwaro ya bazayino ndetse na za FDLR akenshi usanga cyangwa se ukunze kubona iyi mitwe itwaje intwaro ifatanyije na FARDC kenshi ujya kubona bibaha amatungo bafata ku ngufu ndetse banasenyagura banangiza ibikorwa remezo by'abaturage akenshi uzanababona batwara nk'inkoko cyangwa se n'amagurube yewe n'ibitoki ntibatinya kubiterura ku manywa y'ihangu rero ibi byose ntabwo uzabibona kuri M23 ahubwo akenshi bo uzabona afite imbunda batabara abaturage by'umwihariko babakura amaboko y'izo nyeshyamba y'abajenosideri basize bakoze n'ubundi jenoside hariya mu gihugu cy'u Rwanda M23 iratangaza ko nta na rimwe itanemeye itazanemera gushyira intwaro hasi mu gihe leta ya Kongo yo ikomeje kwimiriza imbere ubwicanyi bukomeye cyane bukorerwa mu bwoko bw'abatutsi ndetse no mu kinyarwanda yewe abanyamurenge urwego kugira ngo hakomeze cyangwa se rebe ko yakomeza kugenda igarura amahoro nyamara ibi byaranze leta ya Kongo nyuma yo kubona ko M23 ikomeje kugenda inanira ikomeje kugenda ishyira imbaraga mu gice cy'amajyepfo urwego kugira ngo ibashe kurwana na twirwaneho iyo twirwaneho nayo bivuga ko yaba yarashinzwe cyangwa se iterwa inkunga n'uyu General Rurankunda binavuga ko yaba yarageze ku kibuga cy'imirwano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uyu General Rurankunda u Rwanda amahanga akomeje agenda amusaba ibihugu bigiye bitandukanye nk'u Rwanda na Uganda ngo niba ari hari bamutange gusa ibihugu bigatsemba ko ntawaba hari rero M23 kubera kugenda ivuga ko nta na rimwe itari buze gushyira intwaro hasi mu gihe leta ya Kongo itarubahiriza ibyo twavuze haruguru rero icyo nakubwiye cyo n'uko rino tangazo risohotse kano kanya nanjye icyo nakubwiye ntarinje kuri kubwiraho ubike kuri ibyo gusa ntago biratangira cyangwa se biratangiye kugaragazwa gusa icyo nzi cyo n'uko M23 igiye gutangira kuyobugenzwa cyangwa se kuyobora bimwe mu bindi bice mu bice bya Kongo mu buryo ubwiye iyi niyo nzu tifisho yeneye manuwe handi makuru nari mu kanya ciao asura avista mugine umunsi mwiza.